twongeye kubasuhuza no kubaha ikaze kuri channel yacu. Tubashimiye kandi uburyo mukomeje kutwereka ko mudushyigikiye. Niba utarakora subscribe, yikore ujye ubona video zitandukanye tubagezaho. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku nama eshanu cyangwa se ibintu bitanu byavuzwe n'umuhanga wabayeho witwa Albert Einstein. Ibintu bitanu utagomba kubwira umuntu uwo ari we wese. Ibintu ugomba kugira ibanga mu buzima bwawe. Mbere ugomba kugira ibanga, ikintu utagomba kubwira umuntu uwo ari we wese, ni ibanga wakoresheje kugira ngo ugere ku ntsinzi yawe, kugira ngo ugere ku kintu runaka. Kubera ko iyo ubwiye abantu ibanga wakoresheje, abantu nabo bagerageza kukwigana, bakagerageza gukoresha ya nzira nawe wakoze kugira ngo nabo bagere kuri cya kintu. Iyo rero babikoze n'ibigenda uko byakugendekeye, babikora bigapfa, batangira kukwikoma, bakavuga ko ntabwo wababwije ukuri, hari ibyo wabakinze, bityo nyine bakagufata nabi. Icyiza rero ni uko wituriza ibanga wakoresheje, ukarigira ibanga ntugire uribwira. Ikintu rero cya kabiri utagomba kubwira umuntu uwo ari we wese, ntukagire umuntu ubwira ibibazo byawe. Kuko iyo ubwiye umuntu ibibazo, inshuro nyinshi bavuga ko iyo ubwiye umuntu ibibazo byawe, wumva uruhutse, ukumva wenze umutwaro wari ufite uragabanuka. Ariko mu by'ukuri bya bibazo ntaho biba bigiye, biba bigihari, ntabwo biba byakemutse. Ikindi kandi mu bantu ugira ibibazo byawe, 70% bakwereka ko muri kumwe, ariko nyamara mu mutima wabo baba bashimishijwe n'uko uri muri bya bibazo ko utari mu bihe byawe byiza. 10% bonyine nibo babigira ibyabo, bakababazwa nabyo kandi bakagerageza kubikemura. Ugomba rero gutekereza kabiri mbere y'uko ugira umuntu ubwira ikibazo cyawe ufite, cyangwa se byagukundira ukatuza. Ikintu rero cya gatatu utagomba kubwira uwo ari we wese, ni inzozi zawe cyangwa se indoto zawe. Niba ufite ibyo wifuza kuzageraho mu buzima bwawe, ufite imishinga itandukanye utari watangira gukora, ntabwo ari byiza ko ugenda ubibwira umuntu ubonetse uwo ari we wese. Kubera ko iyo ubibwiye buri muntu wese, buri wese ahita atangira kukubwira uko wabibona, buri wese agatangira kukugira izi nama, mu by'ukuri ukaba wagira wabura icyo ufata ndetse n'icyo ureka. Hari n'abazaguca intege, abandi nabo bagatangira kubirwanya kugira ngo izo nzozi zawe mu by'ukuri utazigera uzigeraho. Icyiza rero ni uko wituriza, ahubwo ugashaka uko ubishyira mu bikorwa, bakazabibona warabigezeho, aho kugira ngo wirirwe ubabwira ngo nzakora ibi, nzagera kuri ibi, ahubwo bo bakabibona wabigezeho. Ikintu cya kane utagomba kubwira umuntu uwo ari we wese, ntukigere ubwira umuntu umushahara ukorera cyangwa se amafaranga winjiza. Abantu ntabwo bagomba kubimenya. Keretse wenda umuntu uguhemba we aba yazi, ariko si ngombwa ko ugenda ubibwira abandi, kuko iyo ubibabwiye bagufata nk'umwirasi ko wiyemera, ndetse hari n'abashobora gupanga uburyo bakubikira imbehe. Ni byiza rero ko ubigira ibanga. Ikintu cya gatanu utagomba kubwira buri muntu uwo ari we wese, ni ibibazo byo mu muryango wawe. Hari umuntu uhura n'ikibazo cyo mu muryango, ugasanga ari kukibwira buri muntu uwo ari we wese, akabipostinga ku mbuga nkoranyambaga, nyamara burya ntabwo ubizi abo ubibwira uko babyakira. Hari abakwishima hejuru, hari abaguseka, kandi ntabwo burya bikemura cya kibazo. Icyiza rero, bibwira abantu bo mu muryango wawe nyirizina,